ayo numva ko yongwe bamuhaye konfigurasiyo ya mbere yo kuri libo bamuhiye kabiri ntizose ngo ntiyazitaba niko mbyumva baza kutubwira niba ariko byagenze haza kubaho n'indi ya gatatu araza kwitaba uno munsi ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa gatatu pastor reka nkubaze nk'umushumba ukunda kutwigisha natwe turisomera bible ariko iyo muduhagaze imbere tuba dufata nkawe nyine muri kutwigisha tubafata nk'abigisha bacu tubwire uti mugenzi wawe nimugirane ikibazo izuba ntirirenge n'ibindi byinshi cyane n'ibindi byinshi cyane bidushishikariza kwiyungana abagenzi bacu twagiranye ibibazo mwebwe we na yongwe habuze iki kugira ngo mwicarane mukemure ikibazo cyabaye hagati yanyu mwembi nimba koko byarabayeho izo konfikasiyo cyangwa se izo mpapuro zihamagara yongwe kuri libu zikabaho kuki hatabayeho kwicara hagati yawe na yongwe ngo mukemure ikibazo cyahabaye bikagera ubwo bijya kuri libu habuze abapasiteri bagenzi banyu babicaza babwire bati mwiyunge mutya mukemure ibibazo byanyu gutya niki cyabuze we na yongwe hagati yanyu byabayeho kuko yahamagajwe kuri libu wamujyanye kuri libu urakoze Albert uragira ati ijambo ry'Imana rivuga ngo nimucunshumirana nimumarane yego kandi izuba nirikarenge mukirakaranyije cyangwa mugishavuranyije Apotre Yongwe hari Imana Joseph yitwarira Imana Joseph niyo mazina y'indangamuntu yego nkuko nitwa Niyonzima Claude ariyo mazina y'indangamuntu nanjye nakubaza ngo ese ibyo yatangaje kuri Claude nka ikindi pastor we na Apotre Bishop Apotre urabona byari bikwiriye ko umwana wawe aramutse akosheje nturabyara ari kuzabyara wamufata ukamujyana ku karubanda uyu mwana ibi nibi ukamujyana mu isoko cyangwa umukosorera mu rugo ukamusaba ukamukosorera muri salo ukamubwira rero umwana ndagushaka urabona ariko byari kugenda cyangwa ibyo yatangaje niko yari kubitangaza cyangwa yari kugusanga Claude mu rugo akamushaka akabageze mu rugo ariko uyu mwana yamaze gukora agiye inama n'ababyeyi bashobye bashobora gukora ikintu kitari kibi ikitari cyiza wenda ugashaka uburyo babwiramo nubwo biba bigoye ariko nkanjye ku myaka mfite nemere kuba najya inama n'ababyeyi nkababwira ati kino kintu mwari kugikora gutya nubwo byagenze bitya cyangwa se nagira umugisha bakakimbwira mbere y'uko gikorwa ngo abahe ibitekerezo kuko cyagakorwa nibyo koko Apotre Yongwe twageranye muri libu kubivuze ya mbere ntiyayitabye ya kabiri ntiyayitabye ariko ya gatatu ari buyitabe uyu munsi byaga byakunda ndabizi ko ari buyitabe kandi uko uvuze ngo abapastor barabuze ejo kuri 28 z'ukwa kabiri naricaye n'abapastori batamwe batari babiri batari batatu baswi muri uyu mujyi wa Kigali bafite insengero rwose zizwi no kuri YouTube ziba ziriho kandi twubaha bamwe n'abadokteri abandi n'aba bamwe n'abadokteri abandi n'aba n'abashumba kandi babifitiye ububasha batugira inama hanyuma naganiriye nabo barambwira ngo ikibi n'igikosozwa ikibi ahubwo ikibi n'igikosozwa icyiza yego nibwira rero nanjye ko umutima wanjye si uwo kumufungisha kuko nta nyungu nabikuramo umudamu we ntabwo yafungwa ngo amutungire umudamu ntiyafungwa ngo amwishyurire abana amashuri ntiyafungwa ngo ya ni byinshi nanjye umutima wanjye uroroshye kandi witeguye guca bugufi ukunda umugwaneza umuntu ashobora kungirira nabi nkarakara ndi umuntu ariko umutima wanjye uca bugufi nanjye ubu turava mu kiganiro nerekeza kuri libu kandi nasabye imbabazi niteguye kumubabarira rwose pastor nagiye mbona ibiganiro nyine banamugana bivuga ko uhimba iwanyu uhimba aho wavutse wagiye waje Kigali ukoze bimwe na bimwe bibi kabisa wagiye wiba
bavuga ko avuye cyamo cyaruteye inda bavuga ko avuye mu cyarusaza abagore mise pastor zera nkuru zazigamije iki zateguwe nande nimba koko urumva yewe natangaje ko mwese atari muri Canada yego ariko niba hari ndavuga ngo niba hari nanyibwira urumva mise mutese nagari muri Canada Ni ya passport ni yundi ntabwo ari yiwe. Eh ntaga ya Mutesi. Uyu nguyu mu mudamu Pastor Mutesi yaraherekije ku kibuga kidege. Hafatwa kariya ka video. Pawe yaravuze ngo nuko mugume uko mwahamagawe mugihamagarwa. Ariko reka mbwire abantu ngo Mutesi nge muzi umukozi w'Imana Mutesi muzi. Afite amagambo ahumuriza umutima abantu bakeneye ibahumuriza imitima ariko ntibakeneye iby'agakiza so ukeneye uvuze uti dukeneye umuntu duhumuriza umutima sosiyali Mutesa arahari bivuze ngo ntagakiza agira reka nizere ko gahunda zimeze neza nizere ko mukomeye cyane muri amahoro natwe nuko gahunda zimeze neza turakomeye turashima umwami Yesu turi amahoro cyane ndi Albert Niyonsaba kuri screen zacu turi kumwe na Pastor Claude niwe tugiye kuganira musanzwe mumenyereye ahangaha gusa yaramaze igihe kinini cyane atagaragara kuri social media turaza no kubigaruka aza kutubwira impamvu yabyo nyizina ariko reka musabe nk'umushumba atangire atushyira imbere y'Imana kugira ngo ibindi bikomeze ndabwiye impamvu nyamukuru yatumye tuganira amaze kudushyira imbere y'Imana Pastor muraho neza murakomeye turashima Imana Nonsi no nyifungo cyane wisandure tuganire arukuntu tangira ngata mvuga ngo byagenda koze turaganira yifunze eh akadusenge yego witeka mane yacu data twese uri mu ijuru mane yasugukuruza Abrahamu Isaka na Yakobo uwera wa Isiraeli tucishwe gufinisha buri yawe ku munsi nk'uyu itariki nk'iyi ya mbere ukwezi kwa gatatu 2023 mwami Imana hari benshi bamaze kugira hacecekerwa batabashije kugira ku munsi nk'uyu hari abandi bari mu bitaro kwa muganga mu bitaro bitandukanye mu masante do sante ku mariri yabo hari abandi bari mu mabohero mu magororero atandukanye ku isi yose nabo batabasha kureba data twese ibyo twe tureba hanze mwami Imana abo bose turabasangiye tubasabiye umugisha hari abababaye hari ababuraye hari abambaye ubusa hari abari mu madeni atandukanye hari ababuze akazi babuze urubyaro abarushaka urwananiranye mwami Imana hari abafite ibibazo bitandukanye hirya no hino abo turabasengeye ngo ibibasane ubahumurize bahumurizwe nawe mwana w'umuntu ntiyabahumuriza ariko we wabahumuriza ndagushimye Kristo kubyumva no kubikora izina ry'Imana yakoreshejwe hejuru ni mu izina rya Yesu Kristo nsenze nize kugeza kandi ubikozwe muri iki kiganiro Amena. Pasa tubaha ikaze nanone. Murakoze. Ko twatumaze iminsi tutakubona byari amahoro. Byari amahoro. Yego. Pasa impamvu yanteye kugenderera reka nihute cyane nyitseho. Uri mu pasteur. Yego. Nge nkwakira nk'umpasteur, nkwakira nk'umukozi w'Imana. Niyo turi kugana n'indi nyingi itandukanye nayo ariko niko mba ndi kugufata hanyuma rero minsi yashize ari nabyo nkubaje ni kuki umaze minsi aza kuri social media ukabaye nkaho tukubura ariko ngira ngo hagiye habamo ibibazo byinshi bitandukanye ariko nyamukuru icyo ndi bugarukeho ni ikibazo numvise hagati yawe na Yongwe ayo numva ko Yongwe bamuhaye konfikasiyo ya mbere yo kuri ribu bamuhiye kabiri ni zose ngo ntiyazitaba niko mbyumva baza kutubwira niba ariko byagenze haza kubaho n'indi ya gatatu araza kwitaba uno munsi ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa gatatu Pastor reka nkubaze nk'umushumba ukunda kutwigisha natwe turisomera Bible ariko iyo muduhagaze imbere tuba dufata nk'aho nyine muri kutwigisha tubafata nk'abigisha bacu katubwira uti mugenzi wawe nimugirane ikibazo izuba ntirirenge n'ibindi byinshi cyane bidushishikariza kwiyunga na bagenzi bacu twagiranye ibibazo
mwebwe we na Yongwe habuze iki kugira ngo mwicarane mukemuye ikibazo cyabaye hagati yanyu mwembi nimba koko byarabayeho izo konfikasiyo cyangwa se izo mapuro zihamagara Yongwe kuri libo zikabaho kuki hatabayeho kwicara hagati yawe na Yongwe ngo mukemuye ikibazo cyahabaye bikagira ubwo bijya kuri libo habuze abapasteri bagenzi banyu babicaza babwire bati mwiyunge mutya mukemuye ibibazo byanyu gutya niki cyabuze we na Yongwe hagati yanyu byabayeho kuko yahamagajwe kuri libo wamujyanye kuri libo urakoze Albert wagira ati ijambo ry'Imana yavuga ngo nimucunshumirana nimumarane yego kandi izuba nirikarenge mukirakaranyije cyangwa mugishavuranyije Apotre Yongwe Harerimana Joseph yitwarira Imana Joseph niyo mazina y'indangamuntu yego nkuko nitwa Nyons Macrot ariyo mazina y'indangamuntu rero Apotre kuri pastor nanjye nakubaza ngo ese ibyo yatangaje kuri Claude nka ikindi pastor we na Apotre Bishop Apotre urabona byari bikwiriye ko umwana wawe aramutse akosheje ntubabyara ari kuzabyara wamufata ukamujyana ku karubanda uyu mwana ibi ukamujyana mu isoko cyangwa umukosorera mu rugo ukamusaba ukamukosorera muri salo ukamubwira rero umwana ndagushaka urabona ariko byari kugenda cyangwa ibyo yatangaje niko yari kubitangaza cyangwa yari kugusanga Claude mu rugo akamushaka akabageze mu rugo ariko uyu mwana yamaze gukora agiye inama n'ababyeyi bashobye bashobora gukora ikintu kitari kibi ikitari cyiza wenda ugashaka uburyo babwiramo nubwo biba bigoye ariko nkanjye ku myaka mfite nemere kubona nagiye inama n'ababyeyi nkabwiye ati kino kintu mwari kugikora gutya nubwo byagenze bitya cyangwa se nagira umugisha bakakimbwira mbere y'uko gikorwa ngabaha ibitekerezo kuko cyagakorwa nibyo koko Apotre Yongwe twageranye muri libu kubivuze ya mbere niyo yitabye ya kabiri niyo yitabye ariko ya gatatu ari buyitabe uyu munsi byaga byakunda ndabizi ko ari buyitabe kandi uko uvuze ngo abapastoro barabuze ejo kuri 28 z'ukwa kabiri naricaye n'abapastori batamwe batari babiri batari batatu bazwi muri uyu mujyi wa Kigali bafite insengero rwose zizwi no kuri YouTube ziba ziriho kandi twubaha bamwe ni abadokteri abandi ni aba bamwe ni abadokteri abandi ni aba n'abashumba kandi babifitiye ububasha batugira inama hanyuma naganiriye nabo barambwira ngo ikibi n'igikosozwa ikibi ahubwo ikibi gikosozwa icyiza yego nibwira rero nanjye ko umutima wanjye si uwo kumufungisha kuko nta nyungu nabikuramo umudamu we ntabwo yafungwa ngo amutungire umudamu ntiyafungwa ngo amwishyurire abana amashuri ntiyafungwa ngo ya ni byinshi nanjye umutima wanjye uroroshye kandi witeguye guca bugufi kuko ndumukunda umugwaneza umuntu ashobora kungira nabi nkarakara ndi umuntu ariko umutima wanjye uca bugufi nanjye ubu turava mu kiganiro nerekeza kuri libu kandi nasabye imbabazi niteguye kumubabarira rwose yego kuki wabihisemo ko ujya kuri libu wenda utanyuze mwabo bantu twavugaga nimba wowe kumugeraho bitewe n'uburakari wari wagize bitewe n'ibyo yatangaje byari bikugoye kuki utaciye ku bantu n'ubundi uziba hafiye mwe mwakemuye ikibazo utagiye kuri libu umunyarwanda aciye umugani ngo agasozi k'intanurwa kahiye abagabo babona rero Yongwe atangaza ibiganiro by'impuha n'ibikangisho by'impuha by'isebanya abo pastor barabirebaga kuko narabona baje ntariko se ubundi mumbaza ibi ibiganiro mwarabibonye yakoze cyane mwabimenye ati twarabibonye ubibonye se mwasanze byabukura toya n'ibyabukuri turakuzi turagusobanukiwe ati twatangaje no kumva avuga ngo ntabwo akuzi ati iyo umuntu amubaza akavuga ngo kanaka mumbaza simuzi ati natubyara tuyobeye ariko
igihe kirageze kugira ngo tuzimye umuriro niba tutarawujimije ukigurumana ariko ni byiza ko tuzimye ugeze mu makara byari urubeya ariko turabona ari amakara rero mu gihe cy'amakara ni byiza ko umuriro uzimya bawuzimya kandi ukazimika nanjye ndi umukristo ariko no guhanwa ni ngombwa ibyaha bibaho buriya amategeko buriya icyo inyuguti ziri muri bibiliya zitandukana kure cyane n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda kuko na Yesu yaravuze ngo niba hari icyo upfa na mugenzi wawe umusange mu kiranure niyanga gukumvira umutezi wa kabiri niyanga kumva umutezi wangahe niyanga kumva umutezi itorero rero urumva Yesu nawe aravuga ngo niba hari icyo upfa na mugenzi wawe mu kiranure ataragushyikiriza umusirikare umusirikare akagushyira mu ibohero so ari na magambo Yesu yavuze urumva rero ko Yesu yarazubwe na Yesu ubwe aziko ibohero ribaho Yesu aziko umusirikare abaho umupolisi abaho itegeko Yesu ararizi cyane ubwo babazaga Petero ari babajije Petero ati abafarisayo bati Petero tubwire shobuja umwigisha wanyu yemera baramwereje bameretse ifoto baramubaza bati iyi foto urabona ari iyande Petero avuga ati ndabona ari ya Kayisari okay ina ni yandi umwigisha ati umwigisha wanyu yemera umusoro Petero avuga ati yegara wemera Yesu aje abaza Petero amaze ati Petero bakubazaga ngo iki ati bambazaga ngo wemera umusoro arangije nawe baramubaza babaza Yesu bati mwigisha ubundi wemera umusoro Yesu arababwira ati umusoro ndawemera ibya Kayisari mubwiye Kayisari n'iby'Imana mubihe Imana rero urumva Yesu azi ko Kayisari ahari kandi azi ko n'iby'Imana bigomba guhabwa Imana ibya Kayisari nabyo bikajya kwa Kayisari rero Petero Yesu ubwe yagambanirwaga na Yuda agafatwa akabohwa agakubitwa akabamba ku musaraba mbere yo kubamba ku musaraba bamujyanye mu nkiko ubushinjacyaha uramushinja hanyuma urukiko ruca urubanza Pilato aravuga ati uyu nta cyaha mubonaho baramubwira bati oya da tubamburire baraba nawe uyu yiyise Imana hari abantu rero barimo baravuga bati baraba abatikana kwinwe twemera abanawe twemera ibi nibi ariko kurode ntitumwe ba social media harabamize amababa rwose bamera amababa n'ibinyoma barabihimba barabishakisha ariko nibwira ko atari byo urumva harabari bavuze ngo kurode yavuye mu cyaro y'ibyihene uwo musaza yaraje kuri libu urumva mu kirego cyanjye na Yongwe ibimenyetso byose biba bigomba kuboneka ari umukecuru wanjye yarabonetse ari data wacu yabonetsemo so urumva rero si byiza gutangaza ikintu udafitiye amakuru kandi n'icyo ufitiye amakuru si byiza utabifitiye ububasha kuko itegeko ingingo y'ijana na 29 iravuga ngo isebanya ryitwaje isebanya rihamye ukwabyo isebanya rikorewe mu nkoranyambaga mu ruhame noneho iyo ryitwaje ibikangisho iyi kamera ni igikangisho rero iryo ngiryo ni ingingo y'ijana na 29 ifite igifungo kiva ku mwaka umwe iyo ari isebanya gusa umwaka umwe ni hazawi y'ibihumbi ijana noneho iyo isebanya ryakoreshejwe igikangisho ubwo ni kamera kamera na mikoro ni uvuga ngo ni ukuva ku myaka itatu ihazabu ni igifungo cy'imyaka itatu kitarengeje imyaka itanu ihazabu iva kuri miliyoni y'u Rwanda itarengeje miliyoni eshanu icyo kintu wacyumvise none se utanze miliyoni eshanu z'imfabusa z'ubuherere wamushakiki ariko pastor nagiye mbona ibiganiro nyine abantu bamuganiye bivuga ko uhimba iwanyu uhimba aho wavutse wagiye waje i Kigali ukoze bimwe na bimwe bibi kabisa wagiye wiba bavuga ko wavuye mu cyaro uteye inda bavuga ko wavuye mu cyaro usize abagore mbese pastor ziriya nkuru zari zigamije iki zateguwe nande nimba koko karame honorable Vodi Uwizeyimana yaravuze abanyamakuru bamubajije
Ariyo amaje rwa ati mukamaze puberi ati myanda yasuye imya ibyanda yageze muri puberi ntimukayimbaze. Rero nanjye myanda yazanwe na ya puberi mukamaze myanda muri puberi. Basi ndi tugende imbere. Murafata iki? Afata karokuru bisimbutse. Nase ndiba nakubwiye ngo umusaza ihene yaraje Kigali kuririmba. Ndiba nakubwiye ngo umukecuru wabyaye yaraje kuvuga ko yashuhuriwe. Nibindi. Niba umusaza yaraje akemera ko ari data wacu atari data wambyaye imiranga b'imirere ikaza ubwo uragira ngo bigende bite. So rero abantu bafite ibyo bavuga ariko n'imari ifite ikivuga ariko njyewe ku rwanjye iruhande kandi nta mpamvu yo kuba nakihakana none se kukivuga ko ndi umunyarwanda nakaba ngaragaza pasiporo y'intanze ari n'indangamuntu ya national ya leta zunze y'ubumwe ya Tanzania. So nuvuga ngo Tanzania buri ni ibihugu bibiri byigize igihugu kimwe, Tanzania nyirizina na Zanzibar. So urumva rero nakaba mvuga igihugu kimwe ariko mu Rwanda ni iwacu, mu Rwanda ndi umunyarwanda, ndi kavukire w'u Rwanda, mfite ubwenegihugu bw'u Rwanda, famiye yanjye ni abanyarwanda, hari n'abafite baba mu mahanga b'abanyarwanda, imitungo yabo imwe n'imwe niryo uyikurikirana. So urumva rero bariya hari abantu bafata uburamutse ugiye ugatoragura umuntu hariya za Kinyinya cyangwa za Ntuze Nyabugogo ukambwira ati ngwino kuri tujye umubona kuri social media ati Nyabugogo ngwino ujye kuvuga ibi n'ibi yaza akavuga. Rero abagabo b'inda ariko babaho bararikwa ariko batararikirwa ukuri bararikirwa inyuma babaho. Mase pasta ugakeka ko biba byose gukorwa reka twumve ko bishoboka ko babikora ugakeka ko babikora bagamije iki? Ibyo byose bya biri muri case ya Nyongo. Nyongo wo byishye nyuma. Nyongo ibyo byose ni kuri case ya Portre Nyongwe ariko nakubwiye nk'uko biri niteguye kumuha imbabazi. Kandi n'ikiganiro muzanabona nibiramuka bigiye mu buryo ikiganiro muzabona twicaranye nawe mu kiganiro. Ubundi gukosora amakosa yakozwe nawe. Ubundi se hari ikindi kibazo kindi musanzwe mugirana ubuzima busanzwe uretse bino byo kuza kuri social media? Nta kibazo njyewe nsanzwe ngirana na Portre Nyongwe yari na mba rwose sindanarya no mu rugo iwe, sindanywayo n'amazi mu rugo iwe. Nuko utarahagera njye nariyeyo nagiye ntabwo ni umukozi w'Imana ngiyeyo ntabwo bayaka umugore we Bibiane ntabwo yakaga kungabura pasiteri madamu we ni umupasitori kandi na Nyongwe ntiyakagira ngo yangaburira biriya byose n'ibyo shitani ubundi agira umunsi aramukira abantu akaramukira umuntu ariko nibwira yuko nta kibazo njyewe nagiranaga na Portre Nyongwe kuko nemera ko ari umukozi w'Imana, nemera ko umuntu ashobora gucikwa, nemera ko umuntu yayoba ururimi rukanyerera, nasaba imbabazi nawe ururimi ruzaba rwamunyereranye. Minisitiri Pasiteri wenda hano kuza muri social media hari igihe umuntu atanga ibitekerezo bye biteye n'uko abyumva cyangwa se n'uko yumva ibintu byari kugenda, nawe twajyaga tugirana ikiganiro ukambwira uti ibintu byari kugenda gutya cyangwa se tukanenga kanaka, wenda Nyongwe kuki utumva ko yatanze ikiganiro wenda nk'utanga igitekerezo cye wenda ukaza kubyakira nabi biteye n'uko bitagushimishije, kuki wafashe nk'ikibazo? Bo icya mbere uru ntabwo ari urusengero turimo, si inyubako yubakiwe inzu y'Imana turimo. Mu rusengero habera tubabwiriza ubutumwa bwiza, na hano tubwiriza ubutumwa isi yose, umusilamu agakuramo ibye, umugatulika agakuramo ibye, umurokore agakuramo ibye, umudivantisite agakuramo ibye, kuko Yesu ijambo ry'Imana yavuga ngo nuko mwiboneze nk'uko uwo aboneye, Kristo aboneye. Rero dukwiye kwiboneza, dukwiye kuba abakristo, dukwiye kubabwiriza ubutumwa bw'ubwami bwiza bw'Imana. Matayo 24:14 ngo kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana buzigishwa mu isi yose, bw'ubuhamya bwo guhamiriza isi yose, imperuka izahera ku izina. Bibiliya ikongera ikavuga muri Matayo n'ubundi 24:15 ngo ubwo muzabona ikizira cy'umurimbuzi gihagaze ahera y'Imana, ubisoma byitondere. Ubwo muzabona ikizira cy'umurimbuzi gihagaze ahera y'Imana, ubisoma abyitondere. Rero ndagira ngo mbwire abantu dukure ikizira ahera y'Imana, ahubwo dushyire ikera ahera y'Imana. Abahera ahera hitwa ahera, ahazira haba hazira. Kuko urumva ntabwo
umuntu waraye mu kabari azaza kuvuga abo bararanye mu kabari umuntu wa wicuruza mu busambanyi azaza kwamamaza ubusambanyi natwe mutuze twamamaze ubusambanyi tuze twamamaze ishyari tuze twamamaze ubudode guharabikana tuze twamamaze ibitagenda abo tuvuye kuvuga ibigenda ibyo bitagenda tukabirebera hanze tukaza tukubibwiriza ariko tutamisho binze umuntu runaka so nizo ngamba nufagiye mfite gupasta wenda wenda hari icyo bavuze bashingiyeho yashoka ko cyabonwe kuri social media akaba ariho bagaruka nta ruhare wishinja mu byabaga katinga gatoya usomera itegeko icyo rivuga yego iki tegeko rivuga wabibonye itegeko ry'ijana na 29 muri code penali article ryo kuwa 2018 2638 riravuga ngo isebanya ikangisho isebanya ibikangisho by'isebanya kwakira guhabwa impapuro gutangaza byaba ari ukuri cyangwa atari ukuri wabyumvise gutangaza ikintu byaba ari ukuri cyangwa atari ukuri iyo kimwe muri byo igihano kiva ku mwaka umwe kitarengeje imyaka 3 yazabu y'ibihumbi ijana kuva ku bihumbi ijana bitarenze 300 iyo isebanya rikoreshejwe ikangishwa ibikangisho igihano kiva ku myaka 3 kitarengeje imyaka 5 y'igifungo ihazabu ya miliyoni imwe y'u Rwanda ariko itagomba kurenga miliyoni 2 z'u Rwanda wabyumvise neza gutangaza byaba ukuri cyangwa atari ukuri icyo kiba cyumvise nacyumvise nakubazaga nti ko byagenda kose haho bavugaga cyangwa se icyo bavugaga bashingiye wowe nta makosa wishinja mu byakuvuzweho wenda ukaba wabaye intandaro yabyo ntayari ntayari mu myaka yatambutse yego twinjiye mu makosa agena yongwe urabyumva neza icyo gena yongwe TV yaritaranabaho yayivugaga mu nzozi icyo gihe yego urabyumva neza nyuma yaho tuza gukora ibiganiro na Potre yongwe kuri ex Range kwa Manibu ku Manuro TV no kuri Yongwe TV sinzi n'indi channel ndabyibuka neza so dusabana imbabazi icyo gihe turahura abantu barishima isi yose iranezerwa koshitani tumunyasi ubwami bwe rero nyuma yaho intandaro yaturutse aho mpanuriye aho mvugiye ku bya Bamporiki Honorable Bamporiki niho abantu benshi binjira mu bwinjira cyaha kandi njye sinakoze icyaha ibyo nakoze ku rukiko i Nyamirambo nta cyaha bigize ariko bavuze ibigize icyaha yego ntabwo wakoze icyaha ariko njye sinakoze icyaha ibyo natangaje ntabwo bigize icyaha wabyumvise njyewe ibyo natangaje i Nyamirambo ntibigize icyaha yego ariko ibyo batangaje ariko waremye abayabyawe urabyumva neza ni ukuvuga ngo ari Apotre Yongwe n'abamushamikiyeho bakoze ibyo bavuze bigize icyaha ariko njye ntabwo bigize icyaha hanyuma pasita wabona bino bizarangira bite rero kuza kuri social media ni byo twe turabakira niko kazi kacu natwe niba ari byiza dukurikirana simbizi twe turabakira pe ariko se kuza kuri social media hari ijambo ry'Imana nk'uko abantu benshi babivuga hari byinshi mwakabwirije abantu hari abantu barananiwe pe bananijwe n'ibintu byinshi bitandukanye hari umuntu wumva ijambo ry'Imana akumva ashubijwe n'imbaraga hari umuntu wumva ijambo ry'Imana akumva
ibibazo yararimo birakemutse urukumva ariko ibyo abo ngabo benshi nago tukibafite no kuza muvuga abantu donc ushobora no kuzuvuga umuntu utanga inama ku cyamubayeho naravugiye yego ubusize nakubwiye ngo ngiye kuvuga umuntu nzavuga umuntu ari byo mushimira yego nzavuga umuntu ntanga igitekerezo kandi nzavuga umuntu umusebye umusebye yego byarabaye byigeze kubaho ariko ntibizongera kubaho kabona bizarangira gute ryo kubandi basigaye babikora kubandi basigaye niba umuntu adafite icyo avuga adafite icyo abwirisi nabyihore kujya kuri kamera niba afite icyo abwira abantu yicare kuri kamera ariko jambo ry'Imana ryatubwira ngo urinde wowe utokora umugogo wa mwene so kandi n'uwawe udatokowe baza utokora uwawe ngo ni gutokora uw'abandi nabyumva neza uyu munsi wa none Bibiliya iravuga neza mu gitabo cya Zaburi Dawidi yanditse arabwa ngo wirushya wiruhiriza iki uvuga amategeko yanjye ayo n'amagambo Imana yavugiye mu gitabo cya Zaburi wiruhiriza iki uvuga amategeko yanjye yuhuye n'umusambanyi wifatanya nawe wahura n'umujuru ukifatanya nawe wahura n'umusinzi wifatanya nawe umwicanyi ukifatanya nawe wahura n'umwicanyi uri kumwe nawe hanyuma Bibiliya nanone ikongera ikavuga muri Zaburi igice cya mbere hayirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntagare mu nzira ntagare mu nzira z'abanyabyaha ntiyicare n'abakobanyi ahubwo amategeko y'Uwiteka akaba ariyo yibwira ku manywa na nijoro uwazahwara n'igiti cyatewe hafi y'amazi y'umugezi mu gihe cy'amapfa cy'impeshyi ntabwo cya giti cyuma uvuga ngo amina ariko amina hayirwa umuntu utagira gute ntiyicare n'abakobanyi udahagarara mu nzira z'abanyabyaha ngo ntiyicare n'abakobanyi ntagare n'abanyabyaha ntiyicarane n'abakobanyi ahubwo amategeko y'Uwiteka akaba ariyo yibwira ku manywa na nijoro wazahwara n'igiti cyatewe hafi y'amazi y'umugezi mu gihe cy'amapfa mu gihe cy'impeshyi ntabwo cyuma wicarana nande ugendana nande uganira nande mu yandi magambo iyo uryamye utekereza iki iyo uhagaze utekereza iki wicaye wicarana nande muganira iki iyo nganira na Ruberi tuganira iki turi babiri iyo ngendana na kanaka mu nzira tuganira iki tugenda iyo dusangira na kanaka dusangira ibyo turya dusangira tuganira iki aho rero niho Bibiliya ivuga ngo wiruhiriza iki uvuga amategeko yanjye iyo uhuye n'umwicanyi wifatanya nawe wahura n'umusinzi wifatanya nawe ngo ari ku munsi nzaguhana umunsi umwe nihanukiriye wabyumvise neza Imana izahana umunsi umwe yihanukiriye nzaguhana umunsi umwe nihanukiriye wiruhiriza iki uvuga amategeko yanjye iyo ndirimbo kera twarayimbaga mu Adventiste yaravuga ngo mbese aho mu byo urya ujya wubaha Imana mbese aho mu byo ukora ujya wubaha Imana tekereza maze wibaze tekereza maze wibaze so mbese aho mu byo urya wubaha Imana mbese aho mu byo unywa wubaha Imana mbese iyo ugenda wubaha Imana mbese mu byo uvuga wubaha Imana mbese mu bakubona wubaha Imana birashoboka yuko bakubona hari abafite uko bakubona hari n'abandi bafite uko bakubona ntawuneza rubanda ari ku munyarwanda yavuze kandi na Yesu yemewe na bose ariko byibuza se ba bandi muri wa mujyo muri wa mubongo ese muri kumwe cyangwa ntimuri kumwe ese ibyo uvuga biza biba ku bwami bw'Imana cyangwa birasenya ubwami bw'Imana Pawulo yaravuze ngo nkiri umwana nakoraga iby'abana kavuga iby'abana ngo ariko maze gukura mvuga iby'abantu bakuru Pawulo arongera aravuga mu gitabo cy'Abakorinto ba mbere 10:3 ngira ngo umurongo wa Abakorinto ba mbere umurongo waho igice cya 13 ku murongo wa 9 hatubwiye ngo iki aratubwiye ngo Abakorinto ba mbere 13 Abakorinto ba mbere Korinto ba mbere Abakorinto ba mbere 13 Abakorinto ba mbere Abakorinto ba mbere haratubwiye ngo turahera ku murongo wa 8 tugere ku wa 11 haravuze ngo
dore kwa karindwi nishaka reka nsome abantu baraza kwisomera birambuye yego ku murongo wa gatatu aravuze ngo kandi nubwo na nubwo navuga indimi z'abantu niza bamarayika ariko singire urukundo mba mpindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga kandi nubwo nagira impano yo guhanura nkamenya ibihishwe byose n'ubwenge bwose kandi nubwo nagira kwizera kose nkabasha gukuraho imisozi ariko singire urukundo ntacyo mba ndicyo nubwo gatatu aravuze ngo kandi nubwo natanga ibyanjye byose ngo ngaburire abakene ndetse nitanga ubwanjye ngo nkikwe ariko singire urukundo ntacyo mba ntacyo byamarira urukundo rurihangana rukagira neza urukundo ntirugira ishyari urukundo ntirwirarira ntirwihimbaza ntirukora ibiteye isoni ntirushaka ibyarwo ntiruhutiraho ntirutekereza ikibi ku bantu ntirwishimira gukiranirwa kwabandi ahubwo rwishimira ukuri icyo cyo nacyumvise umurongo wa gatandatu bwa uravuze ngo ntirwishimira gukiranirwa kwabandi ahubwo rwishimira ukuri harabishimira gukiranirwa kwabandi muzi byabaye kuri kanaka yeba we mutere usonga bugari bibabwire ni ukwishimira gukiranirwa kwabandi bemwe ngo rero so umukirisitu bemwe ntabwo urukundo runi muri we bemwe ntabwo agakiza kari muri we uwishimira gukiranirwa kwabandi uwo ntabwo agakiza kari muri we umuntu wa kane uravuze ngo rubamarira byose rwizera byose rwiringira byose rwihanganira byose umuntu wa munani urukundo ntabwo ruzashira guhanura kuzarangizwa no kuvuga indimi kuzagira iherezo ubwenge nabwo buzakurwaho kuko tumenyaho igice kandi duhanuraho igice ariko ubwo igishyitse rwose kizasohora bya bindi bidashyitse bizakurwaho nkiri umwana muto navugaga nk'umwana muto ngatekereza nk'umwana muto nkibwira nk'umwana muto ariko maze gukura mva mu by'ubwana icyakora none turebe icyakora none turebera mu ndorogomo ibirori roshye ariko icyo gihe tuzarebana duhanganye mu maso none menyaho igice ariko icyo gihe nzamenya rwose nk'uko namenywe rwose ariko none hagumyeho kwizera n'ibyiringiro n'urukundo ibyo uko ari bitatu ariko ikiruta ibindi ni urukundo murakoze cyane Pasi hanyuma se wabyumvise nabyumva warasobanukiwe cyane ukaza gukeka no Imana tubimenya wagaci yego umuntu wakubwira ngo ni umuhanuzi ukomeye cyane yabakubeshye cyane duhanuraho agace ibihishwe bifitwe na Kristo Imana ni ibiza amusoje yema ngo ibyo urukundo rwawe birayoberanye yego bwanje oya nika so urumva rero Albert nuko mugire urukundo mugire rwa rukundo rwari muri Kristo Yesu tugire rwa rukundo rwari muri Kristo Yesu yego ibibereye ko pastor na potre bajya muri nyipo cyane rwose ibibereye ko pastor na potre bajya mu rukiko naho ndabanenga rwose kuri kanisa nabazukurikiye kandi iyo urebye ugasanga abantu ugasanga umuntu wakabaye ari we ubonerwa magakiza yego ahubwo ni ubonetsemo ikinyoma icyo gihe wakora iki amategeko aberaho ibigande usoma icyanditswe wumve turasoma igitabo cy'abaroma ibice 14 igitabo cy'abaroma 14 nuko Pawulo se Pawulo nawe buriya nawe sinjya mwizera Ugiye kandi gusoma igitabo Pawulo yandikiye Abanyaroma ugiye gusoma igitabo cya Sawuli yandikiye Abanyaroma Abaroma 14 turahera kuwa gatatu haravuze ngo
murongo wa kane haravuze ngo kandi bemeye gutanga imitwe yabo gucibwa kugira ngo bangize sigenyine ubashima ahubwo na amatorero yo mu banyamahanga yose arabashima sigenyine ubashima n'amatorero y'abanyamahanga yose arabashima wabyumvise yavuze itorero ry'abanyamahanga n'amatorero y'abanyamahanga arabashima ariko sarugo yaje kunsura no munyamahanga yego wabyumvise neza noneho aba munsu y'Imana ntabwo bigeze baza cyakoze hari bamwe bagiye bampamagara mushumba komera nka bishop Rugamba wa Bethesda Holy Church Reverend Pasteri umuvugizi akaba na representant wa DPR Ndayizeye yarampamagara mu muriza arambira komera guhanura kuvangirwa havangirwa uwahanuye utabashe guhanura ntiyavangirwa uko si Imana cyane Ndayizeye hanyuma murongo wa kane baravuze ngo aho turi mu Baroma ibice 14 hakaza akavuga ngo akavuga ngo oya reka turebe na 13 13 murongo wa mbere havuze ngo umuntu wese agandukire abatware bamutwara kuko ari nta butware butava ku Mana n'abatware bariho bashyizweho n'Imana nicyo gituma ugandira umutware aba yanze itegeko ry'Imana kandi abaryanga bazatsindwa n'urubanza wabyumvise neza abatware sabo gutinywa n'abakora ibyiza keretse abakora nabi mbese ushaka kudatinya umutware kora neza we kora neza nawe azagushima wabyumvise neza mbese urashaka kudatinya umutware kora neza nawe azagushima kora neza nawe azagushima sibeko no gukora neza n'ibyo gutinya umutware aha umurongo wa kane kuko ari umukozi w'Imana uguhesha ibyiza ariko nukora nabi utinye kuko adatwarira inkota ubusa n'umukozi w'Imana uhoresha umujinya ukora nabi n'umukozi w'Imana uhoresha umujinya ukora nabi cyo tunacyumvise nicyo gituma musora kuko abatware ari abagaragu b'Imana bitangiye gukora uwo murimo nicyo gituma tugira gute musora dusora ngo kuko abatware n'abagaragu b'Imana bitangiye gukora uwo murimo mwishyure bose ibibakwiriye abasoresha mubasorere abanihisha mubanihire abo gutinywa mubatinye n'abo kubakwa mububahe uwo ni umurongo wa 7 ibice 13 mu Baroma wabyumvise mwishyure bose ibibakwiriye abasoresha mubasorere abanihisha mubanihire abo gutinywa mubatinye n'abo kubakwa mububahe ibyo gukundana wabyumvise neza ntimukagire umwenda wose keretse gukundana kuko ukunda undi abasohoje amategeko y'Imana kuko ibi ngo ugasambane ntukice ntukibe ntukifuze n'ayandi mategeko yose bihurira muri iri jambo ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda ufite urukundo ntagirira mugenzi we nabi nicyo gituma urukundo ari rwo rusohoza amategeko amena amena wabyumvise neza nese mushumba mbese mu byanditswe nsomye wabyumvise nabyumvise ahubwo ngiye nsigana impungenge ahangaha uranyemerera kwikamera ko utazongera kugira umuntu n'umusebya jewe kandi nabikubwiye ngo kuva ikiganiro cyatambutse we hari ahandi ntagitambutse kereka icyo natambukije kwa cita ambaza ko ndi umujyanama wa pasta Mutesi wabyumvise neza ariko menye namugira inama mbi rero nk'uko nabyumvise kitabwa bigarutse ni uko wari wavuye mu itangazamakuru Mutesi ejo bundi yagiye muri Canada ariko impamvu abantu bongeye bagasubiza amaso inyuma bakavuga ati nyamara Claude na Mutesi bashaka ko ari abanyamabi ahubwo abantu bayahishira bagiye isimbizi mucita yaravuze ati ngiye hari ibintu byinshi bya Mutesi mbitse nabwira abantu izina ryawe rikangirika ati kandi Claude niba ni umujyanama wawe tufite umujyanama mubi wowe na Mutesi mushobora kuba hari ibintu niko yavuze niko yavuze
yasubiye mu kiganiro yakoze kandi nge nacyumvise ijana kurindi ndati Claude ni umujyanama wawe akugira inama itari nziza gye rero ntabwo ndi umujyanama wa Mutesi ntabwo ndi umujyanama we buriya agira abajyanama batanu rwose gisi ndi umujyanama wa Mutesi n'ubu ndamaturandikirana n'ubu yanyandikiye kuri uyu munsi uzi kureba itariki ndabizi Niko wewe Pastor Mutesi cita kali ibintu byanya ari gushyira hanze nibikise Nuhu ya nyandikiengo, uraho neza pastor. Zalambisane. Urakomeye, pole, ndabona bagu tutse, machita, ariko, baraguhora ubusa pe. Zalambisane ndebe. Oya. Tabu kuze hano wakurebe mu rwose. Sibyo. Hano wanditse. Mwana hano ni yo hasi. Yo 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 hasi byihorere. Wowe so bibi. Ya neza pastor. Urakomeye. Pole ndabona bagututse kwa cita ariko baraguhora ubusa pe. Urumva? Rero, yewe. Urumva? Yewe, natangaje ko Mutesi atari muri Canada. Yego. Ariko we niba hari, ndavuga ngo niba hari, nanyibwira. Urumva? Nese Mutesi ntabwo ari muri Canada? Nibyundi iriya passport ni yundi ntabwo ari yiwe. Ntabwo ya Mutesi. Uyu nguyu ni umudamu Pastor Mutesi yaraherekeje ku kibuga cy'indege. Hafatwa kariya ka video kafashwe uyu mudamu. Atuye mu gihugu kimwe cya East Africa. Pastor Mutesi niwe wamwakiriye ku kibuga ageze ku kibuga i Kanombe. Pastor Mutesi arongera anamuherekeza asunika turiya kariya kagare kariya kanuze dusunikamo imizigo ku kibuga cy'indege. Pastor yari mu Rwanda none? Katinga gato. Niko. Mo urambwira uti Mutesi ngo ntabwo yagiye muri Canada kandi bigaragara ku mashusho na video yafashe abantu bageze ishyira hanze iyo video naganiriye n'umuntu arambwira ati Mutesi yaramperekeje ku kibuga cy'indege n'aka video kafashwe asunitse afite umuzigo wanjye ati niba warabibonye neza ntabwo yareze departure kuri departure urahabona aho umuntu asezerera abantu ndahareba mu maso ndajya mu ndege ariko abantu bahageze mu muro rero urabona iriya yabivugira yazamutse ruguru aho basuzumira itike y'indege n'icyangombwa cy'uko umuntu yipimishije covid cyane aho bisuzumirwa na impuze akabivugira hariya ibyo byari kuba ari sawa none ukavida akakohereza umuntu byari kuba tubona ko yarenze muri departure yazamutse mu haruguru ari wenyine kandi akabivuga ari wenyine yazanye ibyo byari kuba rero ngiye umuntu yarambwiye ati yaramerekeje ku kibuga cy'indege umuzigo yarasunitse wari uwanjye nanjye nandi muri babandi basetse no ku ruhande babatama so urumva rero bivuze ngo Mutesi ari mu Rwanda Doko ntabwo mbeshya Mutesi ari mu Rwanda urumva yashatse nyine kubera ko umusitare yashatse kujya ngo abihera byenda gusetsa hanyuma muvuge nyine we atavuga ahazazira azabaha inkuru y'ido n'ido cyangwa se mu kirundi bavuga ngo intangamarara ariko nshashaka kumwihanira n'umugabo wa Mutesi uri uba muri Uganda bavuga ngo yararwaye ntiyamwitaho aramuta gutyo urashaka kuganira nawe mfite nimero ye wamuhamagaye se tukumva oya ndamuhamagara iki nzakorana ikiganiro nawe ngitangariza abantu Rugano Claude Rugano tuzakorana ikiganiro ari Uganda tuzakorana ikiganiro yabonye ikiganiro cyose hari umuntu wambwiye yaba yaraje kuko duheruka kuganira ari muri Uganda ko nzaganira nawe ndaza kumwandikira mukomba pasi wa Imanuro TV njye yabwiye yuko ejo bahuye mu mujyi wa Kigali birashoboka
Ndashobora kuko ndaza kumwandikira nanze menya hari kuko nshaka dukane ikiganiro. Akantu makuru y'ido nido. Nise kuko Pastor Mutesi ari mu Rwanda, Kigali. Ako jya makuru mfite. Cyo tuvuruse yarayibonye. Awe yaravuze ngo nuko mugume uko mwahamagawe mugihamagarwa ariko reka mbwire abantu ngo Mutesi nge muzi umukozi w'Imana Mutesi muzi afite amagambo ahumuriza umutima abantu bakeneye ibahumuriza imitima ariko niba keneye iby'agakiza so ukene uvuze uti dukeneye umuntu duhumuriza umutima sosiyali Mutesi arahari bivuze ngo ntagakiza agira oh yaragafite yego banza wumve arakiza Arakijwe rwose pe urumva neza nyakasha kubwira abantu muwe muso none ivuga butumwa rya potre masasu wabyumvise neza uvuze uti nyene ya potre masasu nyene ya potre gitwaza nyene ya poso minyoni nyene ya pasta Claude Niyonzima nyene ya Bishop Rugamba nyene ya Pastor Antoine Kanone Rutayisire Masengo nyene ya Bishop Masengo urabyumva neza nyene ya Bishop Olivier Murekatete urabyumva washi rupe Mountain nyene ya Bishop Muzina Bishop Mugisha Faustin uramuzi Mugisha Faustin rusenge ruri hafi y'umuryango wa RPF Nyamirambo ugiye bitabo by'Nyamirambo bya Nyarugenge ntago ndoze ntabwo ubwo rusenge ruruzi rwitwa Bethlehem Mugira Kocacha so rero muri abo bose mubwiye na kugira ngo ukeneye umuntu ugufasha mu buke buryo urabyumva neza nkeneye pastor zigira inshuti hari ufite ijambo ryibaga rigahinduranya hari n'ufite ijambo riza ikomora hari n'ufite iriza rigasigiriza urumva hari n'ufite iriza hari n'iriza na bombo mu kanwa hari nirizana inzuki ku mubiri inzuki mu mubiri wawe ukumva rwose uragize urabyumva neza uyu munsi wa none umbwira uti nkere y'umunyamasengesho mu bakozi b'Imana ninde na potre masasu nakoherezayo wabyumvise neza yego ukeneye umuntu usenga cyane uzi gusenga cyane nakohereza kwa potre masasu ukeneye umuntu ukubwira ijambo rikagenda rikagucengera neza byo rikaguhagurutsa masasa yari ifite ariko none iri gucengera rikaguhagurutsa neza ukajya mu myizerere utari ufite ndakohereza kwa potre gitwaza ukeneye umuntu ukubwira ijambo rigusetsa rikuzanamo utuntu rikuzanamo impunzi ukuntu ndakohereza kwa poso minyoni poso minyoni aragusetsa akuzana ibyo turebesha amaso nk'ibyo byose nk'aya magambo ya Mutesi arayazanamo Apostle Mignone arazanamo ijambo azanamo n'aya magambo nk'aya Apostle nk'aya Pastor Mutesi wabyumvise neza icyo ni ukuvuga rero ni igiki bose ni abakozi b'Imana ijambo ry'Imana riravuga ngo bamwe bahabwa gukora ibitangaza abandi bahabwa impano yo guhugura abandi bahabwa impano yo kuririmba abandi bahabwa impano yo guhanura abandi bahabwa impano y'ijambo abandi bahabwa impano yo kubwiriza abandi bahabwa impano yo gusengera abarwayi abandi bahabwa impano yo gutanga buriya nayo ni impano rero icyo nakubwira ni igiki muri abo twese buri muntu wese buriya afite impano Imana yamuhaye icyo kintu nacyumvise neza ukeneye umushumba w'inshuti y'abajeni n'abantu bose no guhugura n'impuguro zimbitse ndakohereza kwa apostle kwa pastor Dr. Kanoni Antoine Rutayisire umushumba w'abajeni n'impuguro n'ijambo ry'Imana no kubanisha abantu bose amahoro muri rusange ni Dr. Kanoni Antoine Rutayisire
wabyumvise neza icyo mbwira ni iki abahamagawe ni benshi ariko abitabye ni bakeye rero navuga ngo jambo ryavuze ngo tugume uko twahamagawe ariko ikibembe igiharuye munsi dukeneye Yesu Kristo Matayo 18:1 haravuze ngo Yesu amanutse kuri uwo musozi aza umubembe aramwegera aramubwira ngo mwigisha washaka wabasha kunkiza Yesu arambura akaboko aramubwira ngo ndabishaka kira amurambura akaboko umubembe ako kanya arakira Yesu aramubwira ngo manuka hepfo wiyereke umutambyi utange n'ituro ryo kwihumanura ribabere ikimenyetso cy'uko uhumanutse nuko byategetswe n'umuhanuzi Mose Matayo 18:1 kugira 3 rero ndagira ngo mbwire umuntu wese wahuye n'ikirembe hari social media YouTube channel hariho ibirembe byinshi abantu babembye mu buryo bw'umwuka abandi babemba mu buryo bw'umubiri abandi babemba mu magambo abandi babemba mu mibereho abandi babemba mu byo mbese mu byo bavuga mu byo bakora ibirembe biragenda ibirembe byitwa ibirembe ku buryo umunsi wa none nta muntu ku buryo uyu munsi wa none mubwiza ukuri uzuramutse wagarutse bamuhora iki ukamuzana imbere y'abantu akaza kigisha no munyarwanda ugahamagara n'amagambo ari baravugirwa kuri social media abakozi b'Imana bavuga abandi bamuhora iki yaturusha Imana ivuze ngo ndashaka gutega amatwi numve ninde ubwiriza ubutumwa bwiza bamuhora iki yaturusha kubwiriza niba hari unyomoza azanyomoza kuko na gahunda ya Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda mira ubumwe kwa Dr. Bizimana kwa Bizimana Jean Damascene iyo gahunda yitwa ndi umunyarwanda ubumwe bw'Abanyarwanda ubumwe bw'umuntu uwo ari we wese yaba umunyamahanga ugeze mu Rwanda yabaye umunyarwanda kuko afite visa imubesha mu Rwanda ndi umunyarwanda dukwiye kubwira no Yesaya 40 haravuga ngo mubwirane amagambo yururutsa imitima mubwira abantu ko iby'impuha n'intambara bishize tubwirane amagambo yurutse iki imitima so abantu bakeneye amagambo yurutse imitima yabo ntabwo bakeneye amagambo bashyira mu mva ntibakeneye amagambo basenya bakeneye amagambo abubaka ndifuriza buri muntu wese umurikirana kuri Baraka TV Imana ihumurize umutima we icyamubabaje kizongera kumubabaza icyamubabaje ubuzima bwe kizongera kumubabaza icyamubabaje amaraso ye kizongera kuyababaza buri kintu cyose cyakubabaje mubwirane amagambo yurutsa imitima mubwirane Yerusalemu ko intambara n'impuha byose bishize kandi ko ibyaha byabo byababariwe karindwi ibyaha byabo byababariwe kandi karindwi nanjye Apotre umwe ndamubabariye Apotre umwe yamubabariye iri jambo mvuze Apote yangu tayari wamo wari. Yesu yana kuzenga kuni baba zipuriti kita. Kama zenga kama yana tayari. Na njia apote yangu, yuko visi chichigani. Ati mara kui tabari. Akavaya. Kwanza ikiwe chazo chanya, na njia mudi kuri hibu. Yego wapi la muna somi jambo yangu yangu. Jambo ya kupigi yangu. Na somi jambo yangu yangu. Hahirwa abanyambabazi kuko aribo bazazigirirwa hahirwa abagwaneza kuko aribo bazabona Imana urabyumva neza hahirwa abashavura kuko aribo bazahozwa rero ni abagwaneza kubw'ubwami bw'Imana ni abafite inzara n'inyota y'ijambo ry'Imana ntabwo ari abafite inzara y'ibijumba si abafite inzara y'inyama si abafite inzara yo kunywa ni abafite inzara y'ijambo ry'Imana rero ndifuriza buri muntu wese kugira inzara y'ijambo ry'Imana abiki gihe bakeneye ijambo ry'Imana iyo usomye kuri page ku rupapuro rwa mbere kuri page muri Bibiliya yera haravuze ngo abiki gihe bakeneye ijambo ry'Imana rero ndagira ngo mbwira buri muntu wese ahari ku isi yose ukurikirana iki kiganiro ukurikirana iri jambo abiki gihe bakeneye ijambo ry'Imana bakeneye guhumurizwa bakeneye amagambo yurutsa imitima ntabwo bakeneye amagambo ya stress ntibakeneye amagambo y'impunganya ahubwo bakeneye amagambo yurutsa imitima magambo yurutse imitima mubwira ari Yerusalemu k'ibyaha byabo bariwe karindwi ijambo ryumvise hanyuma
yesa cyarugira andika ngo nzabyubika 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 ntisongera kubaho kugeza igihe nyirabyo azazira nanjye nzabimuha ubifitiye ubushozi hanyuma eza cyarugira avuga ngo nagusanze wigaragura mu ivata wabuzungu karabya wabuzu wagusiga wabuzu wakwambika ngo nuko kwitegereje ngo navuga ngo ongere ubeho baho reka ntangarize buri muntu wese rero niyongere abeho baho wa mudamu we baho wa mugabo we baho wa musore we baho wa mukobwa we baho wa mwana we ongera umeho ibyakunanije ntibizongera kukunaniza ibyagushenye ntibizongera kugusenya kuko ijambo riravuze ngo uyu munsi wa none niwumva ijwi ryayo ntiwinangire umutima nkuko babandi binangiye bagaheranwa n'ubutayu uyu si niwumvijwe ryayo l'aujourd'hui today uyu munsi niwumvijwe ryayo ntiwinangire umutima nkuko babandi binangiye bagaheranwa n'ubutayu abaheburayo bica bine murongo wa munani niko bavuze ngo nuko uyu munsi niwumvijwe ryayo ntiwinangire umutima nkuko babandi binangiye bagaheranwa n'ubutayu ndagira ngo mbwire buri muntu wese rero ubwami bw'imana buratwaranirwa kandi ababujyamo wabugisha n'imbaraga ntabwo wabugisha mu rusaku ntibarugishamo amagambo ntibarugishamo ubwesikoro oya ubwami bw'imana buratwaranirwa kandi ababujyamo babugishamo imbaraga ndagira ngo mbwire abantu ngo yesu kirisitu uko yari arijo n'uyu munsi wa none niko ari yesu wabohoye yesu wakijije yesu wasuye lazaro yesu wakijije umukobwa yayiro yesu wakijije umusore uburagi n'ubusazi yesu wirukanye abadayimoni mu musore bakajya mu ngoro ingoro zigatemba mu nyanja reka mbwire abantu ngo uyu munsi buri cyakunanije cyose buri cyatumye udasinzira icyatumye urwaragurika izo mbaraga z'umwijima zagusenyeye urugo zagusenyeye fiyansaye zishe fiyansaye yawe zakwiciye ubukwe zatumye utabona akazi izo mbaraga zose zituma utagera kuri disitine yawe zose ndaziteje agaciro mu izina rya Yesu akira imbaraga akira ubushobozi akira gutera imbere akira ineza y'imana akira ubushobozi bw'imana Yesu Kristo kubera ejo n'uyu munsi wa none niko ari komera shikama tera imbere Yesu ari kumwe nawe ndabakunda mu izina rya Yesu uyu munsi ejo hari umuntu wamamagaye ejo bundi arambwira pasta amasengesho wasengeye yatumye mbona ubwenegihugu ejo jambo waryumvise pasta amasengesho wasengeye yatumye mbona ubwenegihugu mu gihugu cy'ubutaka waryumvise ibyo bintu undi nawe amamagara ni muri Australia arambwira pasta ndagushimira nari naravuze ubutunzi bwo gutura muri Australia ariko namaze kubona icyangombwa cyo gutura muri Australia kubera amasengesho wasengeye undi nawe arambwira pasta nari maze imyaka 20 nshatse naravuze urubyaro ariko nakiriye urubyaro pasta imana ikumpera umugisha undi nawe arampamagara pasta nari maze muri fiyansaye n'umugabo imyaka 3 ariko byaranze yarabivuyemo ariko ndashima Kristo ko wasengeye bikaba byarasubiye ku murongo ejo bundi tuzajya mu rukiko urabyumva neza uwo ngo wari muri Nyamasheke ahantu bita Kibogora Kibogora si muri Nyamasheke arambwira ngo Kibogora uruhande rw'ibitaro bya Kibogora ariko uyu munsi ndashima Imana yawe ko ejo bundi nzajya mu murenge mu rukiko kwereke ineza y'Imana Yesu ko yari ejo n'uyu munsi wa none imbabazi z'Imana ziracyariho kandi ziracyakora bene data bashiki banjye abavuga mureke tuvuge ubwami bw'imana tuvuge bibiliya izatugeza ku cyo twifuza kugeraho bibiliya ni umushorera kudushorera utugeza kuri Kristo Yesu uwo abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho iyo umuntu yageze muri Kristo Yesu aba yahindutse icyarimwe gishya iyo uri icyarimwe gishya rero ntabwo ibyirabura byongera kukuzaho mu izina rya Yesu pastor Hallelujah. Abantu badukurikiye mu izina rya Yesu bahabwa umugisha Imana bagire neza abafite ibyabo byabashyikwe bibohorwe mu izina rya Yesu abashonje Imana bagaburire abambaye ubusa Imana bambike ni ukuri kino kiganiro dushaka twagisoreza aho ngaho cy'ingenzi nishimiye no kuba ye Apotre Yongwe kandi ntazagira ikindi cyo njya kugaragara kibi hagati yanyu uzambaze noneho ko anyemera kwanzi uzambaze pasiteri uramuzi ejo yambwiye uti kode rwose tumiyake ejo yambwiye uti tumiyake sawa dusenga imana tutange telefone ukeneye ko dusengana ibyo Yesu yakoreye abandi nawe yabigukorera wawe unyitegereza kuri kamera Yesu wasuye Lazaro nawe yakuzurira ibyawe Yesu wahaye akazi abandi nawe yaguha akazi Yesu watanze ibyangombwa ku bandi by'ubwenegihugu mu bihugu bitandukanye nawe yabuguha Yesu wishyuye amadeni yakwishyurira ideni Yesu utanga urubyaro nawe yaguha urubyaro Yesu wazuye umukobwa yayiro nawe yakuzurira uwawe yakuzurira akazi yakuzurira fiyansaye yakuzurira urushako rwapfuye
yakuzura diplome, yakuzura kontra yawe y'akazi, yakuzura ubuzima bwawe, urwaye diabete, urwaye kanseri, ubana n'ubwandu bwa sida hirya no hino, mbese urankurikirana. Ariko reka ntangaze ijambo rivuga ngo Yesu Kristo ko yari ejo n'uyu munsi wa none ni kwari. Mwene data mushiki wanjye, ndagira ngo wakire neza y'Imana. Ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana buzigishwa mu isi yose, ubuhamya bugwamiza amahanga yose, n'ibyo mperuka izahera ku isi. Turi hafi ku iherezo, ntawuzi umunsi n'igihe. Niba azaza mu gitondo, azaza nimugoroba, azaza ari nijoro, ntabwo tubizi. Ariko icyo tuzi ni kimwe, nuko Yesu Kristo uko yari ari ejo n'uyu munsi wa none ni kwari. Pilato aravuga ngo icyo nanditse nacyanditse. Nawe reka mubwire ikimana yanditse ku buzima bwawe yamaze kucyandika. Mwene data mushiki wanjye, ikimana yanditse ku buzima bwawe yaracyanditse. Abantu baravuga ariko hari ijambo Imana yanditse. Abantu bagusakurizaho ariko hari ijambo Imana yanditse. Mwene data mushiki wanjye, komera ushikame. Yesu Kristo ko yari ejo n'uyu munsi wa none ni kwari. Yiteguye kugukiza, yiteguye kuzura ibyawe, yiteguye kugukiza indwara. Abari muri gereza yiteguye kubafungura bakavayo kubera ineza y'Imana. Abari mu bitaro kwa muganga yiteguye kubagirira neza. Hari izindi mbaraga hejuru y'imbaraga zikurwanya, hari imbaraga z'Imana hejuru y'abarozi, hari imbaraga z'Imana hejuru y'abapfumu, hari imbaraga z'Imana hejuru y'abarangi, hari imbaraga z'Imana hejuru y'ibikura neza, hari imbaraga z'Imana hejuru y'amadeni, hari imbaraga z'Imana hejuru y'ubushako bwiza, hari ubushako bwiza hejuru yo kutiga, hari ukwiga kwiza hejuru yo kubura akazi, hari ukubona akazi. Mwene data mushiki wanjye, komera ushikame. Yesu ko yari ejo n'uyu munsi wa none ni kwari. Ndagira ngo telefone zo gusengana nanjye, niba unkurikirana uri hose ku isi yose, hari izindi mbaraga, hari imbaraga nzima ije ari mushyashya muri Kristo Yesu. Yesu Kristo ko yari ejo n'uyu munsi wa none ni kwari. Telefone ni 0781 51 97 0781 51 97 Data turagushimye mu izina rya Yesu, izina rifite ubutwari n'ubushobozi. Urera kandi urakiranuka, ubere maso abagutegereje, kuko ari nta rindi zina twahaye mu isi no mu ijuru ryo gukirizwamo uretse rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ngwino uganze kandi utegeke, uri mwiza, urera urakiranuka. Ijambo ryawe ni rizima, rirera, rigakiranuka. Nshimiye uburinzi bwawe, ngushimiye ineza yawe, ngushimiye uyu wese ukurikiranye Baraka TV, uri ku isi yose, ahari ku isi yose, akurikiranye iki kiganiro, akurikiranye iri jambo, akurikiranye impembo y'ijambo ryawe, ihembwe ubuzima bwa buri muntu wese. Mana wari urwaye yakire gukira, wari ubabaye data twese umuhe umunezero, wabuze akazi reka ahabwe akazi, wabuze urubyaro reka umuhe urubyaro, wabyaye data twese mwami Mana, ufite umwana mu mashuri ritagenda neza reka rigende neza, umuhe ubwenge umuhe ubumenyi, wabuze ibyangombwa hirya no hino, abo bose ndabasengere mwami Mana. Ibyo watanze abashima bavuga ko wabagiriye neza, wabaha ibyangombwa, abashima bavuga ko bagiye gukurikira ushaka ubuzima, abashima bavuga ko babye barabuze urubyaro, abo bose ndabakweretse. Reka ngwino uganze kandi utegeke icyubahiro cyawe gikomeze kubana buri muntu wese. Senze nize kubyumvise kandi bikoze, ni mu izina rya Yesu Kristo. Senze nize kwa buri muntu wese ahabwe umugisha, yaburirwe imbago, uri buhamagare wese. Mwari Imana niteguye gusengana nawe no guhindurirwa ubuzima bwe, reka ubuzima bwe buhindurwe nawe, kuko uri Imana ihindura amateka mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Piyesi y'Imana ibana buri muntu wese wifurije piyesi mu buzima bwawe bwose. Hari ibyo watakaje, akira piyesi yo kongera kugarurirwa. Ibyo wabuze byose reka ubigarurirwe mu izina rya Yesu. Amen. Natangiye mvuga buke, none nshoje mu mavuta mvuga cyane. So mwese rero muhabwe umugisha aho natangiye, mumbabarire aho byagenze neza, ni muhabwe umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Shalom, shalom.